gukomeza. Bityo rero Ruda izateza imbere inganda mu Rwanda, ariko bishingiye guteza imbere ubwiyongere bw'amashanyarazi mu gihugu. Ruda izubaka ingomero 100 mu ikubitiro z'amashanyarazi kugira ngo inganda ziyongere mu ikubitiro. Bityo rero dushobore gukora ibikoresho n'umusaruro nyarwanda y'umwimerere, bityo rero tuzimakaza umuco wa Made in Rwanda. Aho guteza imbere Made in World cyangwa Made in Africa ni nziza yego, ariko akarusho yaba ari Made in Rwanda, niyo yaba ari akarusho. Noneho tukajya twambara za barafinda style, haba mu kazi, haba mu misango, ahantu abantu bashaka gukora ibintu no gutekereza ibintu by'iterambere ry'igihugu, tukajya twiteza imbere ku buryo amahanga yose n'abanyamahanga baza iwacu Rwanda, ariho hari ibyiza bagereranyije n'iby'iwabo. Bityo rero ukazasanga u Rwanda birarworoheye kuzaba umurwa mukuru wa Afurika, na nyuma tukahita tubereka ibyiza, tukarushaho kwagura Afurika ikazaba umurwa mukuru w'isi. Ariko ibintu byose bizabe Made in Rwanda n'umuco nyarwanda bifatanyije, byose bikorewe Rwanda bizagire agaciro ireme n'iremezo, bishingiye ku mbaraga n'ubumenyi n'ubuhanga n'umuhati, umwete w'abanyarwanda udacogora. Bityo rero kazaba ari akarusho, byose hamwe bizongerera ubukungu n'imirimo mu gihugu, amahanga azadukundira icyo.